Wari ufungiye iki? Icyo nari mfungiye. Mm. Ntabwo nahita mvuga muri detaye ngo ni iki ngiki. Mm. Kuko buriya umuntu nyine buriya iyo umuntu ari mu kazi nyine ajya ahura n'aka disike. Mm. Yari ari mu kazi nyine to. Mm. Kuyihangana ntabwo meze fresh neza ariko wenda na mbere yuko ibyo bintu bibaho. Mm. Hari ikiganiro pasiteri yakoreye kuri ku isezerano TV. Mm. Abivugaho nyine pasiteri akorda aho ikintu iki. Mm. Ko yagiye muri ribu. Mm. Ya gutekereza ko atari ikintu gishya rero ahubwo ari ibintu nyine byavuzwe before yuko binafu. Mm. Mm. Kiranuka TV ubuhamya ubutumwa bwiza n'impuguro z'ijambo ry'Imana nta handi wabisanga ni kuri Kiranuka TV. Ka twongere tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza urukundo rw'Imana ndetse no gufashwa n'umwuka wera bikugote ahantu herereye hose ni Kiranuka TV nkuko bisanzwe rero twibereye mu rugo nkuko bisanzwe ariko hari inkuru itugezeho kandi twumva ko ari ngombwa ko tugomba guhita tuyikora igitaraganya ni inkuru iri kuvuga kuri Pastor Claude ndetse na Papa Bitangaza n'umunyamakuru ku Inzozi Zacu TV witwa Damuru ndagira ngo tuze guhamagara bamwe muri abo ngabo tubashe kuvugana hanyuma twumve uko bimeze nimuza kumva abana basakuza muze kuza kumenya yuko ari uko twibereye mu rugo inkuru tugiye kuyikora twibereye mu rugo reka tubanze duhamagara Damuru tumubaze si Damuru koko Pastor Claude ni wagufungishije byagenze gute amakuru yabyo ni ibintu bimeze gute Damuru kuko twumva amakuru agenda avuga ngo Pastor Claude ni wamfungishije kubera inkuru natangaje ziturutse kwa Papa Bitangaza ese koko nibyo ibyo bintu biri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga uyu munsi wa none bimeze bitereka rero tuhamagare Damuru kugira ngo tuze kuza kumenya ibyivira muri Damuru niba ari ukuri cyangwa se niba atari ukuri kuko uko tuzi Pastor Claude tumuzi nk'umuntu umwana mwiza kandi umupasteur ufite umutima wo kubabarira ku buryo ntabwo twumva yuko yafata agafungisha umuntu rero niyo mpamvu turi kwibaza niba koko byaba ari byo reka tubanze duhamagare Damuru kugira ngo tubashe kuza kuvugana nawe Yesu ashimwe Damuru Mesite mukozi w'Imana ndashima Mungu uhamagawe na Kiranuka TV Inzozi Zacu TV ko tudaherutse kubona muri gukora byagenze gute? Mambo z'akazi se. Mm. Ni mpamvu z'akazi? Bijya bibaho nyine yagiye umuntu agira bose. Mm. Kanya baya afata ikiruhuko cyangwa se akagira izindi gahunda zituma adakora. Mm. Tuguhaye ikaze kuri Kiranuka TV rero. Nta kibazo murakoze. Mm. Hanyuma Damuru. Amakuru ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga avuga ko wowe na Pastor Claude ndetse na Papa Bitangaza hagati yanyu harimo ikibazo ayo makuru urayazi Amakuru avuga ko hagati yawe na Pastor Claude ndetse na Papa Bitangaza harimo ikibazo ndetse ukaba ari umaze iminsi uri no muri gereza kubera iyo mpamvu ayo makuru urayazi Amakuru ngene yago ndayabona Mm Nge mfite amakuru yuko wari umaze iminsi ufunze. Wari ufungiye iki? Icyo nari mfungiye. Mm. Ntabwo nahita mvuga muri detaye ngo ni iki ngiki. Mm. Kuko buriya umuntu nyine buriya iyo umuntu ari mu kazi nyine ajya ahura n'aka disike. Mm. Mu kazi nyine to. Hanyuma se ko hari abatubwiye ngo Damuru impamvu afunze ngo ari inkuru ngo yakoze kuri Pastor Claude na Pastor Bitangaza ashyira ahagaragara amajwi yabo y'uburyo Papa Bitangaza yari ari gutukana ngo bikaba ari intandaro y'ibyo yazize ayo makuru wowe uyavugaho iki nka nyirubwite kuko ntabwo tuba dushaka
kumva ibintu by'ibihuha gutyo gusa ngo tubifate gutyo twibariza nyirubwite nuko wenda akuyihangana ntabwo meze fresh neza ariko wenda na mbere yuko ibyo bintu bibaho hari ikiganiro pastor yakoreye ku isezerano TV abivugaho nyine pastor akoda aho ikintu iki ko yagiye mu irimbo ya ko atari ikintu gisha rero ahubwo ari ibintu nyine byavuzwe before yuko bina Nuko ngo Pastor Claude yabajyanye wowe yakujyanye muri Libu cyangwa papa bita yajyanye papa bitangaza muri Libu yajyanye papa bitangaza kuba wari ufunze bikaba bifitanye isano nibyo nayo makuru watangaje nuko nguko bimeze rwose hanyuma kuba wowe wenda ugize umugishano umugisha twese tugomba kwishimira nk'abanyamakuru bagenzi bawe kandi tukanashimira n'Imana yuko Imana ari nziza yitaye ku murimo ukora wo gushaka ibiganiro by'iyobokamana ukagenda usangiza abantu inkuru zitandukanye Imana ikabigukuye muri gereza ninde wagize uruhare rwo kugira ngo uve muri gereza ngo ninde wagize uruhare akubwira ngo nini nawe ni wewe nzagerageza kubisobanura uko nzagenda mbona n'umwana cyangwa se abandi bazagenda babisobanura bamba hafi yego cyangwa se na Pastor Claude na bazabisobanura ariko gufungwa kwanjye kuba narafunze zate na Pastor Claude na bindi nibyo Pastor Claude niwe wabiteye niwe byaturutseho niwe nyiri gutanga ikirego sego ikirego ntabwo cyari cyane ubu urafunzwe kubera Pastor Claude none se ko yari yabivuze ntabwo byagombaga kutabakanze yari yabivuze amakuru se avugwa yuko Pastor Claude yaje kongera gufatwa n'impuhwe za kibyeyi akavuga ngo si byiza yuko umunyamakuru Damuru na reka ngo agume muri gereza reka nubwo ari wagize uruhare rwo kumufungisha ariko reka nongere ngira uruhare rwo kumufunguza kubera ko ndi umubyeyi kandi ndamuzi neza ni umwana w'umuvandimwe iyo wowe urabivugaho iki njye mba nkubajije ibintu mba numvise Pastor Claude nkeka ko ayo makuru n'uwamuganiriza yayavuga n'uwamuganiriza nayavuga nibwo nzagira icyo bivuga ibyaje no gufungurwa kwa fungurwaho nta bintu byinshi nshakubivugaho kwaka Imana igira uburyo itari ibintu byayo Damureka tugushimire. Kandi tunejejwe n'ubusobanuro uhaye abakunzi bawe. Twizere ko ku nzozi zacu TV ugiye kugaruka muri bya bihe twahe tukuzimu. Ntabwo biri buze kugutera impungenge n'ubwoba bwo kongera gusohora inkuru cyane ko iyo nkuru yari gukozeho. Abanyamakuru bari gusohora izi nkuru kuri Pastor Claude na papa bitangaza ndetse na mama bitangaza wowe urazivuga urababwira iki bitonde cyangwa nabo bitegure umuryango wa gereza urabakingukiye buriya reka mubwire iki kintu mana mbere yanyine nuko tuzira ibintu tuba tutakoze tuganiriye bariya abantu barazira basa n'ibibazo kubera ko bazira reba no muri background yabo barazi yego kuko n'abantu b'inshuti famiye ya Pastor Claude n'iya Pastor Bitangaza niba n'abantu bari inshuti byatanze ikintu nyine kirimo na makuru papa bitangaza afite ashaka gushyira hanze nicyo kintu ubundi cyateje ikibazo yego nicyo kintu cyateje ikibazo abantu n'ibitonda fresh bazabonamo kuri kabisa ati baravugwa n'ibintu byinshi
Eida ese kuko bitangaza nabwo akwiye kumenya niba abesha. Niba rizahitize akunda ngo zo kuvuga abantu niba ari ibihuha recreative kugira ngo abeshe abantu. Ya, zasobanura ko kubata. Ubwo bazatsonera. Nuko numvise papa bitangaza yahunze. Papa bitangaza yarahunze se? Ngaho yarahunze kuko yanze kwitaba Ribboy. Nayo ku kiganiro Pastor Claude maze iminsi akora n'ibyo ari kugenda akora byose. Wenda nk'umuntu ugize umugisha wo kuba inkuru yakoze yaramukoze ariko akaba agize umugisha akaba akuwe muri gereza, wabwira iki papa bitangaza uyu munsi wa none? Yava mu buhungiro akaza kitaba ubuyobozi yabigenza ate? Ntekereza ko papa bitangaza yaza kuba yara mwaragiriye rimwe mu gihano. Ntekereza ko mu bamuviriye rimwe mu gihano. Hanyuma Pastor Claude wowe uramuha ubuhe butumwa? Pastor Claude namuhe butumwa? Ani mwe bicyoroshye akomeje kugira ibyiza. Yego? Imana mwe bicyoroshye akomeze kugira ibyiza. Akomeze no kurangwa n'umutima w'imbabazi. Ya Damuru turagushimiye kandi tunejejwe n'Imana mu mutima. Ko twongeye kumva ijwi ryawe, ngiyewe ku ruhande rwanjye nk'umunyamakuru mugenzi wawe nari narakubuze. Nibaza Damura aho yagiye, hari n'undi muntu w'inshuti yawe wari waramamage kuri telefone kubera ko yabonaga ko hari ibigano tujya dukunda gukorana. Rambaza ngo ariko Damura uko nimero yitabaho, amakuru yiwe ari amahoro. Rero kubera ko ntari namenye ibyakubayeho, nibwo natangiye gushakisha ngo menye ikibazo, ariko nibwo menye yuko wavuye muri gereza ejo bundi ubwo wampamagaraga. Nta kibazo, gusa nta ikizema nuko umuntu aba ari aho gusa n'ibirenze kuri ibi. Nshobora kuzakora ikiganiro mbivugaho n'ibintu nshobakeneye. Ntibishoboka. Turagushimiye rero kandi Imana iguhe umugisha. Ibiganiro byacu nakagaruka, nitwongera kugira icyo tugukeneraho tuzaguhamagara cyangwa se tubonane turi live. Sawa, Imana ikurinde. Sawa. Bakunzi ba Kiranuka TV rero mwabyumvise. Mu by'ukuri dukwiriye kuba abakozi b'Imana bafite umutima wo guca bugufi mu gihe wakosheje, kandi tukaba abakozi b'Imana nanone bafite umutima wo kubabarira mu gihe hari umuntu wagukoshereje. Reka dushimire Pastor Claude wagize umutima wo kubabarira Damuru. Tumushimire cyane. Tibakunze mudukurikira kuri Kiranuka TV, dushimye ikiganiro tugiranye na Damuru umukozi w'Imana akaba n'umunyamakuru, kandi tunejejwe n'Imana mu mutima. Ariko kandi hari ubutumwa ngiwe kubwanjye numva natanga kuri aba bapasteri bombi, uko ari Pastor Claude ndetse na Pastor Joel. Bakwiriye kugira Joel kubwe akwiriye kugira umutima wo guca bugufi. Urumva ko Damuru inkuru yakoze niyo yamukozeho, ikimara kumukoraho ariko agira umutima wo gusaba imbabazi ndetse anemera ikosa, arababarirwa na Pastor Claude nawe amugirira imbabazi amukura muri gereza. Hanyuma Pastor Joel tumenye amakuru yuko arimo arihishahisha, ariko ntabwo byaba byiza byo gukomeza kwihisha, byaba byiza agaca bugufi. Pastor Claude ni umuntu ugira umutima wo kumva kandi akababarira cyane mu buryo bwihuse. Rero iyo wasabye imbabazi urababarirwa. Kuri twebwe ndumva arizo nama twamugira zo kugira ngo ace bugufi hanyuma asame imbabazi
bongere babane nk'abapasiteri, bongere babane nk'abakozi b'Imana, bongere babane nk'abana b'Imana, hatarimo munyangire, hatarimo gatosi cyane ko Damura aratubwiye ngo burya Pastor Claude ndetse na Pastor Joel n'abantu b'inshuti, n'abantu b'inshuti bafitanye amateka menshi. Hanyuma rero genda bashimiye nitwa Ezekiel nkuko bisanzwe kora subscribe share ndetse na comment ku bakunzi bacu mudukurikira umunsi ku wundi. Ibiganiro byacu byo nakagaruka nari misemo kuza hanga kugira ngo tumenye uko kuri, tumenye uko bimeze se Pastor Claude kuko niwe ufite uruhare mu gufungwa kwa Damuru nk'umunyamakuru. Ese Pastor Claude ni ufite uruhare rwo kuba Pastor Joel atari kugaragara ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ari kwishesha na telefone akaba yarayikuye, bimeze bite na yahe makuru hari? Ariko turabashimiye, murakoze cyane ko musobanukiye ukuri, natwe twese tukadusobanukiye ukuri. Imana ibampere umugisha. Ciao ciao, murakoze.